Eman Cristiano Zamalek yamuguze. Zamalek yamuguze. Cyo reda ahubwo nanjye ndi kubona hano Rayon Sports yaguze Messi da. Ibyo biteye ko ubuse gatushi giheruka. Oroshya make bro. Ariko wabyumva. None se reba icyo ngezeho cyose njye nyikubwira. Wakakuvana nimugoroba najya mu mutungo ushaka bagutije karere byawe. Najya mu mutungo ni ukuri ntagashya natangiye. Rero umusore ngo yakoze agatamba. Oya banza urebe bro, banza urebe ariko banza nibyo n'agafoto urebe ifoto yayo kuri icyo giti cyawe mwana. Kagura gasa n'ahantu haza agafone. iPhone bro, iPhone. Bana ahubwo ariko ngira ngo mbatungure mwana. Ariko wowe abari danjye kabisa. Wambaza agatelefone. Mbona wirakaje se bi? Ute se? Cyagenze bite mwana? Ubwo wasanga uje kuguza amafaranga ubwo uje wirakaje wowe umora cyane nta bibazo ufite. Iyo ni imipango uri gushaka. Aba ni ukugira ngo tatugurira. Oya ahubwo ari n'imipango ari gushaka. Ese byarabuye akwirukanye mu nzu? Akwirukanye ku kazi? Nakubwira. Umugore ariko nabivuga njye nabikubwira. Ariko ubwo wowe ni uko yabikura wawe se wawe none mani wowe bakagura wowe ntaterane kizongera kiriya cy'inyamirambo ari ku rwego rwawe umwana w'inyamirambo w'umukara asohoka mu gipangu nta akamaro katanze ujya umushyira iwawe wumva nta hantu haneze ujya umusohoka wumva ubwo rero ukuntu uriya mwana arimo kuzamurambana ubwo ntabwo mbona ariko washaka kwiyebuza umwana umaze kuriya Imana ni ukuvuga ngo ubundi ibintu byose byarahindutse ufite iki ukurura umuntu uzarebe no muri football iyo ufite amafaranga ubona abakinnyi beza ba Mbappe ba Benzema ibintu byose muri iyi minsi byabaye nk'agakinnyi ufite iki ubereho ufite iki kintu ubona ko muri make rero kirakira ayo gusoma uzarebe mu makipe Mohamed Salah ba Mane urumva nta mwami ugabo mani ntimuzajya ubona ariko niba ufite ubusanyi bw'amafaranga bamanzi ba Rwatubwe ba Jacques barangiye aho ngaho mani omwe nuguma komeza uzareba ababebe uzajya ufata ubuzima bwa bebe azajya afata ntabwo uba muri bya bindi ba Mukamana ubundi reka nkwereke ubundi mwana akantu ka Mukamana niko yabaretse wimurakarira ndetse wimurakarira reka nkubwire ubundi abantu uzajya ufata ubundi sayizi zawe z'abantu uzajya ufata na z'abantu uzajya ufata wumva igihe nyine nuguma gutyo waguma gutyo nyine wowe ukavuga ati njyewe ndi umunwa gusa umunwa nyine mwana mfata ba Mukamana Claudine abo ngabo nibo uzajya ufata abo nibo uzajya ufata noneho twebwe twemewe tuzi ntabwo icyo ari cyo mani n'isi turimo ukuntu imeze naractici iyo yifunze kariya kamoto baraka ntarajya nkajya kuvaga ukanemera nyine ya mu gashwana nkatira ijambo ariko nkajya kureba bebe nifunze kugira ngo mbese amanwaye niyange ukubiri amafaranga yagura iyi fone yawe nako bivuge kuko nayiguza telefone baragutiza noneho rero sasa twebwe nyine twitwe imyaka igahita azabwira baradufata tuzajya dufata muri iyi tuzajya dufata ba Bijou ba Keza ba nabo nyine nabo murakadukugana ba Jadu urumva ba Ntari ba Keti ba Keza wowe uvuge muri za Mukamana za se ba Ange amazina nyine yose uza twika amazi urumva ba Ariana. Ufite amafaranga urega mani abajama nicyo tureba ndabeshyira abajama tureba oya ntabwo ari ukwishimisha ariko batubwira ukuri njye nari nyikomereje uretse nkubwire ubu ni kugenda. Oh no! Ubwo niyo mazina tuzajya dufata. Ubundi jewe ntari kwikosa mani jewe ababebe nta na santime ubu niho wamubona ngani warangara. Iyo ntafite ikofi nyine nk'ubu muri iyi minsi nk'ubu muri iyi minsi uburyo nacangani nk'ubu muri iyi minsi ubu muri iyi minsi kereka nkuba cangani bwo nabyemera wapi umva nk'ubu baciye hano watubyibonera iyo ntari kwikosa nta kintu ndiho. Hari icyana nashaka kujya hapi rwose pe mwihorere sha mwihorere mbese ariko kugenda ukajya kwimara kuganira. Sinaho ubundi mani nahise nkwijyanira ahubwo kureba icyo cyana we ntiwabyanze ntiwigize idage ngo ababebi nta nubwo wana batubwiraga ko ababebi muri iyi minsi batanagukurura amaso yawe nkaba mbona ari imibyaraye. Ese ko nireberaga kiriya kigo cy'amashuri cy'abana kari iry'abana urabivuze neza kari iry'abana wowe ufite umwana ngo uzajya kumutangiza nta murumuna wawe zamubyara muhuzane muri kiriya ukeka gute se ko kizaba kikiranga wenda bazaba barakimuriye ikirondo icyo gihe nzagikurikirana kuko ndararebye mbona cyigisha neza aretse guhakana n'ubundi ko ibyo wari waranga cyigisha neza wowe. Aha twagiye kwemera tukiyemera aho ngo ntabwo yareba ngo adafite ibiceri ariko se ko mbona na n'ubu kiri kureba yo cyangwa goswe wapi mari wapi yatwikomereza ibyo twari turi kubyaba habuze umwana yandi turagiye urya ubwo se ya gahunda Max munsi nta match zari harya Real si bukene na Barca ubwo se si bitanu byanjye bya Real si ibisanzwe si mpora ndakubita twabagize abagore ibisanzwe ahubwo se turakarebera aha musite kureba kuri Unique ese mudangaza niho yimukire ku cyapa arareba yerekana umva se noneho ngewe reka njye guhindura inkweto ubundi gite nza tugenda abo ndabizi ni bimwe byabagiye kunywa agakoma wabyemeye ukunda igikoma wabyemeye ko ukunda igikoma ubona hari ibigenda ubwo turaza guhura ariko banagira amahane ngo ni igikoma kijyanye yerekana Rwanda umaze nawe ikote ryihorere rero twinjire aha nta ribifite Afrika ndishiri byose mana abageze ndetse batandukanye ahangaha uhefaga ngo uheba bavuze ko ntabwo badozi woroha uruha bavuze ko ntabwo badozi njye nari nabivuze iyo tugiye umva se uwuhe ufite amaso umva se bro wanjye ngiye nkuko mvuze kubwira genda ushobora kwikanga no kujyana mu rugo rutungura uzigatima amabi aha kubwira iki kumanza njye kubwira Nyine nako ni sawa. Oya. True? Kugera byarashaje. Kandi bitaragera. Utaza gusanga amagwa iyo winjirira hariya ngo barakatanye wajya ujya muri siporo zimwe yani no kwibaza yego baswa wese mu gitema cyane rwose wese sisanga Bikurikirana neza ku ubwo se ndetse nko kujyana ukwiye kuba mujyana hatuje nyine kuko nta bantu leta hari ikibazo. Ariko serive Bana gikona n'ibitebo cyangwa neza. Sasa huyu kijana anasema kijana. Ubwenge mbere y'ibindi byose bro. Ibyo mbabwira mwana. Ntabwo yishimye mu musaza ngo ni abacu. Yishimye se. Enjoy girlfriend. Yishimye. Enjoy girlfriend.